Perezida wa Repubulika mu karere ka Rubavu arakoze. Muri uyu mwanya nyakubahwa mushyitsi mukuru, mutwemerere mutugezeho ikiganiro kigaruka ku mateka yacu nk'Abanyarwanda, muduhe n'ubutumwa bw'umunsi. Abaturage b'uturere twa Rubavu na Nyabihu, abacitse ku icumu bafite imiryango ishyinguye muri urwibutso rwa Bigogwe ndetse no mu zindi nzibutso ziri muri utu turere, abaje batabaye imiryango ishyingura, nagira ngo mbasuhuze mbaramutse kandi mbakomeza mwese. Uyu mwanya ni umwanya wo kugira ngo, kubera ko hatangwa ubuhamya, hatangwa Vugiribuka yavuze n'abandi bagaruka kubukana, kandi ni hose mu gihugu niko bimeze, kubukana uburemere bwa jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu mwanya ni wo kugira ngo tugerageze gusobanura, nicyo kiganiro kimaze gusobanura, kubera ko kugira ngo abaturage basanzwe b'Abahutu bemere guhinduka abicanyi babikorana ubugome burenze, mwabivuze, umukecuru ufata abana akabakubita mu izina ry'ubwoko Hutu, nuko biba bifite aho byavuye. Aho byavuye rero n'iki kiganiro kigerageza gusobanura. Ikinyarwanda murabizi, umwana w'uruhinja ni igisekeramwanzi, kuko ntabwo aba azi gutandukanya umukunda n'umwanga. We aba ari mwiza, umuntu avuka ari mwiza, aba mubi kubera ko yabihinduwe. Abahutu babaye babi si bose, ariko ni benshi, babitewe na politike mbi. Ni politike yabagize gutyo, nk'uko umwana akura akaba mwiza cyangwa akaba mubi. Abanyarwanda baca umugani ngo ushaka gukira ikibyimba aragikanda, cyangwa se hari n'ababivuga mu ubundi buryo ngo ushaka gukira indwara arayirata. Natwe u Rwanda twahisemo kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, ariko kugira ngo ubumwe bugerweho tugomba kureba mu kuri kose ingengabitekerezo ya jenoside n'imiterere yayo yaranze politike genocidaire, yatumye Abanyarwanda bamwe kandi benshi bahitamo kuba abicanyi, bakica abandi Banyarwanda basangiye igihugu. Iyo ndwara ni ngombwa kuyireba, kuko ingengabitekerezo ya jenoside, irondabwoko ryatumye Abahutu benshi bahinduka abajenosideri. Iyo ni indwara ikwiye kurebwa mu kuri kwayo kugira ngo ishobore kuvurwa, u Rwanda rukomeze kugira ubumwe n'umutekano n'amahoro dufite. Iyo turebye mu mateka y'u Rwanda, irondabwoko ryateye jenoside yakorewe Abatutsi ryamaze imyaka 35, ariko riragenda ryinjira mu bantu, riba uburozi, riba virusi yabangije. Iyo myaka 35 ni ukuvuga ni ukuva mu mwaka w'1959 kugeza mu mwaka w'1994, politike mbi yari imaze kwangiza Abanyarwanda benshi. Nyamara iyo myaka 35 abategetsi ba Parmehutu baje bayisanga, basanze u Rwanda rwari rumaze imyaka irenga 850 ruri mu mahoro. Imyaka 850 irenga ni hafi 900. Ku gihe cy'ubwami bw'u Rwanda nta tsinda ry'abantu
ryari ryarigeze ryica abandi. Amakimbirane hagati y'abantu, ibyo ni ibintu bisanzwe y'abantu, aho abantu bari iteka habaho kutumvikana, bibaho, si ibintu bisanzwe. Ariko kubaho habaho ubwicanyi bwakwitirirwa ubwoko, ngo ubwoko bumwe buhaguruke bwumve ko bugomba gushyira hamwe bukica ubundi bwoko bwitwa gutyo, byigeze bibaho mu iyo myaka 850 irenga ubwami bw'u Rwanda bwari buyoboye abanyarwanda. Imyaka 35 yatumaze, yadushenye, yatugejeje muri aya marira n'aka gahinda. Impamvu rero aho tugomba kuhareba impamvu zatumye u Rwanda rwarabaye igihugu cy'abanyarwanda imyaka irenga 850, tugomba kubyigiraho mu gukomeza kuba. Impamvu nta yindi, ni ukubera ko ubumwe bw'abanyarwanda bwari ishingiro ry'ubuyobozi bw'ubwami, aribwo bwari ubuyobozi bw'umuco gakondo wacu. Umwami yiyumvaga nk'umwami wa rubanda w'abanyarwanda bose, nabo bakiyumva nka rubanda rw'umwami, akiyumva nk'ushinzwe kubakemurira ibibazo, ushinzwe kubaha uburumbuke, ushinzwe kubaha imibereho. Bamwitaga Sebantu, bivuze se w'abantu bose, umubyeyi wa bose. Bakamwita Nyagasani, nk'ubashakira imigisha n'uburumbuke. Ndetse ibyo byanagaragariraga mu gihe cyo kwimika umwami. Bamuhaga inshingano zimwumvisha ko agomba kurenga icyiciro avuyemo. Yabaga mu miryango imwe n'imwe y'Abatutsi, ariko akaba umwami w'abanyarwanda bose. Iyo bamurahizaga, dore uko bamubwiraga, bavugaga bati uyu mwami twimitse ni kanaka, bakamuha izina rishya ry'ubwami. Akiri umututsi yitwaga runaka, bakavuga izina risanzwe yari afite. Ati noneho ubu abaye runaka, kuvuga ko ubu ngubu agiye hejuru ya bose, abaye w'abanyarwanda bose. Mfate urugero, umwami Rudahigwa, kuko niwe wa nyuma wimitswe atyo, wamusimbuye Kigeli Ndahindurwa ntigeze yimikwa mu muco nyarwanda. None Rudahigwa baravuga bati umwami twimitse ni Mutara, kuvuga n'izina rishya bamuhaye ry'ingoma. Izina rye akiri umututsi yari Rudahigwa, kuvuga ngo abaye Mutara, ubwo arenze aho avuka, arenze icyiciro avukamo, arenze ubwoko avukamo, arenze umuryango avukamo, abaye Mutara, ni ukuvuga abaye w'abanyarwanda bose, nta kintu Rudahigwa gusa. Bagakomeza bati Mutara ni uwa Yuhi, ubwo Yuhi ni se, Yuhi Musinga. Izina rye akiri umututsi yari Musinga. Yuhi ni uwa Kigeli, izina rye akiri umututsi yari Rwabugiri. Bagakomeza gutyo kuzageza kuri Gihanga, w'abanyarwanda bemeraga ko ari Gihanga Ngoma ijana wahanze u Rwanda. Bibukije umwami ugiye ku ngoma ibyo bisekuru byose. Iyo nshingano rero, iyo ndahiro, uko kumutongera mbyite gutyo, byamwumvishaga inshingano z'ikirenga hawe zo kuba umuyobozi w'abanyarwanda bose, nta kuvangura. Ngicyo icyatumye u Rwanda rubanisha abanyarwanda bose ya myaka irenga 850. Akaga rero kaza kubaho, ikintu cyose kigira intangiriro. Akaga k'u Rwanda, ubukoroni nabwihoreye, ariko akaga k'u Rwanda kabaye ishyaka ryitwa Parimehutu. Iyo hatabaho Parimehutu mu Rwanda, iki gihugu kiba gitekanye pe, nta jenoside iba yarabayeho, kuko ingengabitekerezo y'irondabwoko ryateye jenoside yakorewe Abatutsi yatangijwe na Parimehutu, nta kitagira intangiriro. Ishyaka rya Parimehutu rero ryubakiye n'andi yaje abikurikira, nuko ariyo yatangiye, n'andi yaje abikurikira y'abaporosoma, MRND, CDR, utundi twitwa PECO, RADER, utundi twashinzwe nyuma. Parimehutu iryo shyaka ryabanje kandi ritegeka u Rwanda imyaka 11. Iryo shyaka rero ku butegetsi niryo ritanga umurongo wa politiki. Ryagenderaga ku ngingo 6 zashenye bwa bumwe bw'abanyarwanda ku buryo buremereye. Icya mbere, Parimehutu yaje yemeza ko igihugu n'ibyacyo byose ari iby'Abahutu, ntabwo ari icy'abanyarwanda bose. Igihugu n'ibyacyo byose ni iby'Abahutu. Icya kabiri,
abatutsi si abenegihugu ni abavamahanga. Mukanya ndaza kubaha ingero z'izi ngingo ndiho mbabwira. Icya gatatu ngo abatutsi ni ba nyamuke, abahutu ni rubanda nyamwinshi. Abahutu nibo benshi, abatutsi ni ba nyamuke, ni ntacyo basobanuye kinini. Icya kane, noneho ubwo abatutsi batangiye kugerekwaho icyaha, ari naho intengabitekerezo itangirira kuvuga. Ni ukuvuga ko ushaka ko abantu bazica umugerekaho ubugome, kugira ngo wumvishe ushaka ko azica, kumvisha ko azica yitabara, azica agira neza, ko kwica bitakiri icyaha. Ubwo rero ingingo ya kane yageraga kuvuga ko abatutsi ari abagome, ni abanzi b'abahutu, bakandamije abahutu, bakinagaje abahutu, kugerekwaho icyaha. Icya gatanu, abatutsi bafite umugambi wo kuzica abahutu. Icya gatandatu, kugira ngo abatutsi batazica abahutu, abahutu bagomba gushyira hamwe bakarwanya abatutsi, bakabirukana, bakabica, bagasubirana igihugu cyabo. Nibatabikora batyo, nibo bazicwa, kuko abatutsi batava ku izima. Izo ingingo shingiro z'ingenzi mu ncamake ingengabitekerezo ya jenoside yubakiyeho. Noneho ngiye gufata ingero zimwe na zimwe zibibereka n'amatariki byabereyeho n'uko byagiye bigenda. Ishyaka rya Parmehutu ryashinzwe ku mugaragaro ku itariki 25 Nzeri 1959. Rishingirwe Butare, ryatangiriye Gitarama, ariko gutangaza ko rishinzwe byakorewe Butare muri hoteli yitwa Gafoko, bikorwa na Kayibanda ari we perezida waryo. Yagiye guhura n'umuyobozi wa Prosoma witwaga Gitera, bari bahuje imyumvire y'urwango ku batutsi. Kayibanda rero yatangaje ko ishyaka bashinze ryitwa Parmehutu kandi ariho n'intego yaryo itayirya. Ishyaka ryacu rirareba inyungu z'abahutu, barakandamijwe, barasuzuguwe kandi bakinagazwa n'agatutsi w'umunyamahanga wihaye igihugu. Tugomba kuba urumuri rwa rubanda nyamwinshi, tugomba gusubiza igihugu bene cyo, igihugu ni icy'abahutu. Muri iyi ntego ya Parmehutu ubwayo hakubiyemo za ngingo 6 nababwiye. Iyi ni jenoside yuzuye. Jenoside itangirira mu magambo, itangirira mu bitekerezo. Kwica biza bisoza. Ibi bitekerezo rero nibyo byigishwa imyaka, uko bigiye bicengera mu bantu niko bibahindura bicanyi. Niko wa mwana wari igitambambuga ari igisekeramwanzi akura agakuriramwo ibitekerezo bibi, nawe agahinduka umwicanyi ataravutse ari we. Hanyuma numva ko turi ku itariki 25 Nzeri 1959. Ibyakurikiyeho byose zabaye inyigisho ziri muri uwo murongo w'igihugu cy'abahutu n'ubugome bw'abatutsi bagomba kwicwa. Hashize iminsi 2 Kayibanda atangije iryo shyaka, noneho abayobozi ba Parmehutu barahuye ku rwego rw'igihugu ku itariki 27 Ugushyingo 1959. Noneho ni ibintu bisanzwe, biga ibijyanye n'ishyaka ryabo, stati ko bazazikora, gahunda yose ya politike. Mu ijambo risoza dore uko Kayibanda yababwiye, kongera kubibutsa icyabazanye n'intego bafite. Yagize ati: u Rwanda ni igihugu kimwe kirimo bibiri. None bagiye kuvuga ko abahutu n'abatutsi bose badahuye namba. U Rwanda ni igihugu kimwe kirimo bibiri, abatuye iki gihugu ntacyo bahuriyeho, ntibahuje imico. Ababituye bameze nk'abava ahantu hamwe hatandukanye, cyangwa abaturage b'imigabane itandukanye. Igihugu n'ibikirimo ni iby'abahutu kuko ari bo banyarwanda nyakuri. Aka ni akaga. Urumva intera biriho bigenda bitera. Agezaho atavuga gusa ko igihugu ari icy'abahutu, ahubwo abahutu nibo banyarwanda nyakuri. Abandi banyarwanda, abatutsi, abatwa, bose abanyarwanda. Biranatangaje kandi biranababaje kuko kubona Kayibanda ari we uvuga ko abahutu ari abanyarwanda nyakuri. Se na sekuru baraje mu Rwanda
bavuye muri Kongo, Nyangezi hariya muri Kivu y'Amajyepfo, bo baje mu Rwanda basanga abanyarwanda bamaze ibinyejana byinshi cyane. Agera mu Ruhango yakirwa n'umutware w'umututsi wari uhari, aramutuza. Kayibanda ataravuka aza kwimuka ajya kuba umukozi w'abapadiri Kabgayi, abapadiri bamutuza itari ni hariya hafi ya Muhanga. Kayibanda bari havukira mu mwaka wa 1924. Uwo muntu niwe uje atinyutse kuvuga ko abanyarwanda b'abatutsi yasanze mu gihugu bahamaze ibinyejana byinshi, bimwe nababwiye imyaka irenga 850 bari mu Rwanda bararwaguye. Ni utinyutse kuvuga ko atari abanyarwanda nk'abandi. Uwamusimbuye Juvenal Habyarimana uvuka muri prefecture ya Gisenyi, Karago hariya mu Gasiza, nawe amateka ye ntatandukanye n'aya Kayibanda, kandi Habyarimana nawe yaje yigisha ko yakomeje umurongo wa Kayibanda rwose ndabigeraho. Habyarimana nawe sekuru yitwaga Rugwiro, yagiye Uganda Bufumbira hariya avuye muri Kongo, agiye kwaka akazi mu bapadiri Bufumbira, akazi arakabona. Noneho se wa Habyarimana ntibazirikana avukira muri Kongo, abaruzana na Habyarimana n'abapadiri bazana baje gushinga paruwasi ya Rwasa. Umva ko avuye muri Kongo nako Uganda yarakomotse Kongo. Habyarimana avukira Rambura, ise yarakurikiye abapadiri bagiye gushinga paruwasi ya Rambura. Uwo muntu nawe niwe usimbuye Kayibanda, nawe aza yemeza ko abanyarwanda yasanze bafite ibisekuru birebire mu gihugu, ko atari abanyarwanda nyakuri. Ikiganiro nk'iki mpamvu nabwo nicyo kiba kimaze kwigisha amateka kugira ngo twumve aho u Rwanda rwavuye, aho rugeze, n'inshingano n'akamaro dufite ko kurinda ibyagezweho kugira ngo tutazasubizwa n'icuraburindi ry'iyi myumvire migufi ya Kayibanda na Habyarimana n'abateye nkawe. Babarayagwiza mwatubwiye, babikindi, babakiye abo ngabo bakuriye muri uru rwango n'ingengabitekerezo, nibi bigishijwe. Kubasaba ko hari ikindi kintu bari kuba biragoye. Mugomba rero kumva uru rwango n'irironda bwoko kugira ngo mwumve n'impamvu buri wese agomba kubirwanya atajijinganya kandi atitangiriye. Iki kintu rero cyo kuvuga ko abahutu ari bo abanyarwanda nyakuri byagiye mu murongo remezo w'ibitekerezo w'ingisho za Parimehutu zose. Ndongera mbaho urugero rumwe gusa rw'iki kintu. Mu mwaka wa 1973 habaye igikorwa cyo kwirukana abatutsi mu mashuri no mu nzego z'imirimo. Leta iri bivuga ko abatutsi bongeye kuba benshi mu mashuri, ko abahutu bahumye, babyita myopie sociale, ubuhumyi bwa rubanda, ko bakwiye gukanguka bakirukana abatutsi mu mashuri bakabagabanya, ko ngo nibidakorwa abatutsi bazongera babigaranzure. Icyo gihe ku Nyundo barabishe birukana abanyeshuri, haba mu ishuri ry'abakobwa, haba mu seminari ntoya, Nyamiramihigo, amashuri yose ku Musanze, Kabgayi, groupe scolaire, nta shuri ryasigaye. Hanyuma mu mahanga biramenyekana, birasakuza. Ababiligi baza kuza mu Rwanda kureba ibyo bikorwa, bagera i Kabgayi. None Kabgayi bari bishe abafurere, bari bishe abafurere bayoboraga iriya koleje y'abayozefiti yitwa koleje Saint Joseph. Inaruwaga n'umufurere witwaga Kabanda, n'umufurere muremure ufite metero zirenga 2. Bari bamwishe babanje kumukuramo amaso. Abanyeshuri n'ibitero by'abaparimehutu byari biyobowe n'umudepite witwaga Maximilian Niyonzima bavuye Ishyogwe. Umuyobozi w'ishuri bamukuramo amaso, barangije bagenda bamutema ibice ngo baramugira mugufi kubera ko yari muremure, Frere Kabanda. Abanyamakuru b'Ababiligi babaza Anastase Makuza, yari umwe mu baparimehutu bakomeye, ni wari umuvugizi wabo. Makuza Anastase yagize imirimo ikomeye, yabaye minisitiri w'uburezi, aba minisitiri w'ubucamanza, aba umuyobozi w'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Ibyo mbabwira niyo myaka yose yari yaragize iyo mirimo nubwo ari mu kazi. Dore uko yashubije ibijyanye n'ubwo bwicanyi. Nawe yagarutse ku icyo kintu cyo kuvuga ko abanyarwanda atari bamwe, ko kandi abanyarwanda nyakuri ari abahutu.
dore uko yashubije: kuva u Rwanda rukiba u Rwanda rutuwemo n'abantu b'amoko atatu atandukanye. Hari abahutu bangana na 85%, hakaba abatutsi bagera kuri 14%, n'abatwa bagera kuri 1%. Uko amateka tubwira, nyamuke y'abatutsi yakoronije nyamwinshi y'abahutu, ari nabo mu by'ukuri twakwita abanyarwanda nyakuri. Vuga abahutu nibo abanyarwanda nyakuri. Arakomeje ati abo batutsi bageretse ku bahutu umuzigo w'ubukoroni bwabo, ariko hashize igihe gito u Rwanda rw'abahutu rurangajwe imbere n'abasore babo bize mu mashuri ya gikristo, rwabadutse nk'umuntu umwe, maze rutangira intambara yo kwipakurura ubutegetsi bw'abatutsi. Iyo ntambara niyo twebwe twita intambara ntagatifu. Kumbe uyu munyapolitike ariho aravuga ku gikorwa cy'ubwicanyi bwakorewe hose mu gihugu, mu mashuri no mu nzego z'imirimo, kwica abatutsi no kubirukana mu mirimo no mu mashuri, akabyita ko ari intambara ntagatifu. Iki kintu rero cyo kutabona icyaha nk'aho ari kibi, ahubwo icyaha kigatagatifuzwa, ubwicanyi bukagirwa bwiza, bukagirwa igikorwa cy'ubutwari, nawo wari warabaye umurongo w'imiyoborere w'imitegekere ya leta ya Parmehutu na leta ya MRND. Yewe nuko ntashatse kujya cyane mu mateka ya kera, ariko iki kintu cyitwa umuco wo kudahana, nako mbyita ingeso, kuko ubundi umuco uba mwiza. Ingeso yo kudahana yimitswe mu mwaka w'1963, itariki 25 Gicurasi 1963, leta ya Kayibanda yashyizeho itegeko ryemeza ko abahutu bishe abatutsi hagati y'1959 n'1962 ko batazakurikiranwa. Ndetse iryo tegeko rinemeza ko imitungo y'abatutsi baba bahunze mu Rwanda, baba n'abakiri mu gihugu bari barahavanywe mu byabo bajyanwa i Nyamata na Rukumberi, iyo mitungo ifatwa, leta ikayikoresha icyo ishaka cyangwa ikayiha abahutu, twaba abatutsi batakifiteho ububasha n'uburenganzira. Abahutu rero bakuriye muri iyo politike yumva ko ibintu by'abatutsi bishobora kubagabizwa bigire nyirabyo, bikaba iby'abahutu, abatutsi ntibazongere kuba ba nyirabyo. Umuntu yakuraga yumva arenza abandi, niko kubica babigenje, niho byavuye, byose byavuye muri politike. Iminsi mikuru yose Kayibanda yavugaga ari perezida wa repubulika, iteka yagarukaga kuri iyo ngingo y'igihugu cya gahutu no kumvisha ubugome bw'abatutsi no gukangurira ubumwe bw'abahutu mw'urwo rwango. N'iminsi mikuru ikomeye niko yabigenzaga. Mbaho ingero nkeya: ku itariki 28 Mutarama 1964, u Rwanda rwizihizaga isabukuru ya gatatu y'umunsi bitaga wa demokarasi. Ubundi bivuga ubuyobozi bwa rubanda, ariko kuri iyo sabukuru ya gatatu ya demokarasi, Kayibanda yavuze ijambo ryikoma abatutsi, noneho atangaza ko bazakorerwa imperuka. Yavuze iryo jambo hashize amezi 2 abatutsi bishwe mu Kuboza 1963, henshi mu Rwanda, harimo n'inaha ku Gisenyi, ariko cyane cyane muri prefecture ya Gikongoro. U Rwanda hishwe abatutsi 35,000 birenga mu byumweru 2 1963. Iri jambo rero Kayibanda yavugaga, yacyuriraga abatutsi abavuga ko n'abatishwe muri ubwo bwicanyi bwo muri 1963 ko ahubwo nibatitonda bazakorerwa imperuka. Abivuga ku munsi mukuru wa demokarasi. Dore amagambo yakoresheje: tariki 28 z'ukwa mbere 1964, ati bana b'abatutsi, tugerageze twibaze nubwo bidashoboka, muramutse mushoboye kwigarurira Kigali, muribaza akaga mwaba muteye kababaho by'umwihariko kuko mwakwicwa mu ba mbere. Siniriwe mbishimangira, murabyiziye ubwanyu, mubyibwire, izaba imperuka yanyu ndetse yihuse y'ubwoko bw'abatutsi.
iyo mperuka yaba yihuse cyangwa iyo uruyengeyenge yagombye gutera bamwe muri mwe mu gifite umutima gutekereza. Reba noneho asoza abwira abahutu ko ibyo nibyo yabwiraga abatutsi, noneho aje guha ubutumwa abahutu arababwira ati muzi ukuntu parimehutu yaboneje inzira imwe yo kubohora agahutu no kurenganura agahutu. Umukuru w'igihugu ucyurira igice kimwe cy'abanyarwanda abatutsi ababwira ngo muzakorerwa imperuka. Iyo mperuka ishobora gukorwa mu buryo bubiri, uburyo bwihuse kuba kubatsemba vuba vuba cyangwa tukabica buhoro buhoro, yabyise uruyengeyenge. Kubica uruyengeyenge ni nabyo byakozwe, ariko imperuka ya rurangiza kuba kubima amashuri, kubima imibereho. Mwavuze mu buhamya biriya kwari ukubica uruyengeyenge. Yewe navukiye mu majyepfo, ahangaha ntabwo twatinyukaga kurenga Shyorongi. Kurenga Shyorongi ukazagera Ruhengeri ukagera ku Gisenyi, twahuriraga n'akaga, twarabitinyaga. Inkotanyi zo zatumye ngubu dushobora kugenda mu Rwanda hose, ariko mwebwe babatoterezaga iwanyu, natwe aho twavukaga twashoboraga kugera hano iwanyu kandi mu gihugu kimwe. Hari ikindi mutanazi, kuko abo bantu mwavuze babarayagwiza babikindi n'abandi, kugira ngo Habyarimana ashobore no kwigisha cyane cyane urwango asimbuye Kayibanda mu majyepfo, yoherejeyo abantu bo kuri leta ye b'abakiga babyumvaga kimwe, abohereza kuyobora za jandarumori, inzego z'igisirikare, inzego z'imirimo ya leta, za poroje z'ubuhinzi n'ubworozi mu majyepfo, Gikongoro, Butare, Gikongoro, Cyangugu, Kibuye, bafasha kwigisha urwango. Bafatanya n'abaparimehutu bahasanze, ariko hari abakiga benshi yavanye no bajya kongeza mu majyepfo n'iburengerazuba. Ntabwo rero babishe mwenyine hano, bagiye n'ahandi. Reka ngaruke kuri iyi, ko inkomoko n'indi nsobanura. Izo dore nibi yavukiyemo, ni inkomoko niyo mugomba kumva. Urumva ko iyi politiki bamaze kwibaka igihugu cya gahutu n'ububi bw'abatutsi, noneho bijya mu nzego zose. Bakoresha itangazamakuru. Parimehutu yashize ikinyamakuru cyaho cyitwaga Jyambere. Ikinyamakuru Jyambere ni impine yasobanuraga Jyambere Muhutu, bigisha urwo rwango rwose ku buryo bukomeye. Nka Jyambere nimero ya 7 yasohotse ku itariki 17 z'ukwa 4 1960, aranditse ngo Parimehutu ni umutwe wa politike wavutse wo kurenganura gahutu. Noneho itangazamakuru rikomeza kwibikwiza rutyo, bishyirwa rero no muri za manifeste y'ishyaka n'inyandiko shingiro yubakirwaho gahunda zose n'ibikorwa byose bigenerwa abaturage. Nka manifeste ya 4 ya Parimehutu yemejwe ku itariki 7 Kamena 1969, hagiye gushimangira ibi bikurikira ngo Parimehutu igamije ishema rikwiriye igihugu cyose, rirebera igihugu cya gahutu aho aturuka hose. Hanyuma bageze kuri politika y'uburezi, niyo nagombye kuba natangiriyeho, ko politika y'uburezi yemejwe muri manifeste ya 3, yemejwe kuri manifeste ya 3 yo ku itariki 21 Kamena 1964, yavugaga itya kubirebana n'uburezi: ngo Parimehutu yishimiye kandi ishima n'abaparimehutu b'ukuri guhera mu mwaka wa 1959 itigeze ihwema kurangiza porogaramu yayo yo kwinjiza gahutu mu mashuri yisumbuye, izihatira kujijura abaparimehutu cyane cyane abarwanashyaka bayo. Beko no mu burezi, mu mibereho y'igihugu, ntabwo Parimehutu ireba umunyarwanda, ntabwo ireba abanyarwanda bose. Kuvuga ngo yishimiye kwinjiza gahutu mu mashuri. Bigeze no ku munsi mukuru w'abakozi, nabwo Kayibanda yabigarutseho. Ndabaho urugero rw'ijambo yavuze itariki ya 1 Gicurasi 1967, umunsi mukuru w'abakozi, ati aho gahutu ari hose akaba atarajijuka, birambabaza nkamufasha uko nshoboye kose. Aho gahutu ari hose akaba atarajijuka, birambabaza nkamufasha uko nshoboye kose. Ntabwo arangajwe imbere no kujijura umunyarwanda. Murumva ironda bwoko rirakomeye, riraremereye cyane.
mbaho urundi rugero uretse no kubivuga muri manifeste bikandikwa bikemezwa. Manifeste nuvuga ko na gahunda zose no zashingirwaga za politike, ariko na buri gihe iyo Kayibanda yahuzaga abayobozi ba Parmehutu yongeraga kubibutsa iyo nshinga no ko bagomba gukorera igihugu cya Gahutu. Ari nk'ijambo yababwiye abayobozi ba Parmehutu ku itariki 24 Ukwakira 1966, bibutsa ibi bikurikira ati: Parmehutu igomba kurwanya uburyarya bwa Gatutsi inyenzi. Nababwiye ko iteka ushaka kwica icyiciro cy'abantu agisiga icyaha, agisiga ubugome, agisiga ikosa. Kuko hano Kayibanda Abatutsi arabitirira ko ari indyarya, si abantu bazima, si abantu bafite umuco, ni indyarya kandi ni inyenzi, si abantu basanzwe. Arakomeje ati: ni igihe gikomeye cyo kugaragariza Gahutu ishyaka ry'ubwitange rifite demokarasi imurenganura mu ngingo zose z'amajyambere. Tekereza abantu b'abayobozi baba bariho batekereza gutya, fata Perezida wa Repubulika, Perezida w'igihugu, rubwira abaturage bose ati: Parmehutu ni ishyaka, ni igihe cyo kugaragariza Gahutu ishyaka ry'ubwitange rifite demokarasi imurenganura mu ngingo zose z'amajyambere. Umukuru w'igihugu udatekereza kubaka amajyambere y'abanyarwanda bose, murumva ari mukuru w'igihugu bwoko ki? Ni umukuru w'igihugu w'itsinda w'agatsiko, si umukuru w'igihugu w'abanyarwanda. Naha rero ruzingiye, naha byapfiriye, n'icyo u Rwanda rwazize. Ntabwo u Rwanda tugomba kurebera muri 1994 tutagiye muri 59 ngo tugende dukurikira iyo nzira yose. 94 wabaye umusozo, yabaye rurangiza. Ngera ku butegetsi bwa Habyarimana. Ubutegetsi bwa Habyarimana yakomereje neza muri iyo ngengabitekerezo ya Parmehutu. Ntacyo yahinduye, nta na kimwe. Mpora nibuka ko ababihiza bakuru afata ubutegetsi yabufatanye n'abantu 11 bitaga ngo camarade de 5 juillet, kuvuga ngo abasangirangendo bo ku itariki 5 Nyakanga 1973 gukora kudeta. Abo basangirangendo be 11, 5 muri bo bavukaga muri prefegitura imwe ya Gisenyi hamwe nawe. Habyarimana ubwe hari Major Aloys Sekarije, Major Fabian Gahimano, Major Bonaventure Buregeya na Major Laurence Rubuga. Bari abantu be rwose mu kazu. Batatu bakavuka mu Ruhengeri: Lieutenant Colonel Alex Kanyarengwe, Major Benda Sabe na Major Bonaventure Ntibitura. Umwe ni wavukaga Gitarama, Major Jean Pomseni Munyandekwe. Undi akavuka ku Gikongoro, Major Aloys Simba. Umwe akavuka Kigali, Major Pimake Ruhashya. Major Ruhashya ni nawe wari umututsi wenyine muri iryo tsinda y'izo nshuti, abo basangirangendo ba Habyarimana. Ariko nubwo Major Ruhashya yarimo nk'umututsi, mu by'ukuri ntibamwemeraga, baranamurwanyije cyane. Yayoboye ingabo hano mu Ruhengeri hirya aha, ariko hari za bare atinjiragamo kandi ari umuyobozi w'ingabo. Mfite raporo nyinshi zamukorwagaho zimubuza uburyo yaba yagize n'umututsi ashaka kurenganura, ugasanga ajyanywe mu nama ya discipline kubera yuko yarengeye umututsi urenganywa, kandi byitwa ko ayobora ingabo. Yari yarahagorewe nawe Major Pimake Ruhashya. Habyarimana rero icyambere yakoze, kimwe mu byambere yakoze akimara guhirika Kayibanda, kandi yari ministre w'ingabo na polisi kuva mu mwaka wa 1965. Habyarimana niwe wayoboye ingabo z'u Rwanda, niwe munyarwanda wayoboye ingabo z'u Rwanda kuva zikijyaho. Zagiyeho mu mwaka wa 1960 ziza kubashyizamo abanyarwanda. Habyarimana bategereza ko arangiza amasomo mu mwaka wa 1961 yahise agirwa umuyobozi w'ingabo yungirije umubirigi. Hanyuma mu mwaka wa 1965 agirwa ministre w'ingabo na polisi kugeza muri 1992 abyegetse kuri Nsabimana na Ndindirimana. Ariko imyaka yose niwe wari ufite ububasha. No ku gihe cy'ababirigi niwe ababirigi bakoreshaga, kuko niwe wayoboraga ingabo, niwe wanavugaga ikinyarwanda abwira abasirikare. 1963 rero mbariho mpera mbere yo kongera muri 1973. 1963 abakuru murabizi ko
abayobozi b'ishyaka rya Inari na Raderi barafashwe barafungwa kuboza 1963 bashinjwa ko ngo bashatse gukora kudeta. Icyo gihe bafungiwe muri gereza ya Ruhengeri baranicwa, bishwe nta rubanza. Barenga 30 ari nabiciye Kibungo. Abo bantu barenga 30 bari abayobozi, bari abakozi bakuru b'abatutsi bishwe n'abasirikare boherejwe na Habyarimana mu kwa mbere 1964. Barafashwe mu kuboza 1964. Ibyo bivugwa cyane, ariko birabereka ko Habyarimana yatangiye kuba umusirikare mukuru yica. Ibikorwa byo kwica yarabimenyereye, ntabwo ari byamutunguye. Muri 1973 rero akoreye kudeta Kayibanda, yahimbye ikinyoma ko akoze kudeta kubera ko ngo Kayibanda yashaka kumwica. Mbo ibyo wenda reka tubishyire ku ruhande, ariko se niba Kayibanda yashaka kumwica hanyuma akamutanga akamuvana ku butegetsi, ntabwo icyo gihe Kayibanda yarakimwishe. Ariko yafashe abayobozi benshi, abategetsi ba Parimehutu bari mu nzego z'ubutegetsi b'abahutu benshi rwose barenga 70, arabafunga. Benshi bafungirwa mu Ruhengeri, hari n'amakuru atubwira ko hari na bamwe bazanywe ku Gisenyi. Abafungira muri gereza ya Ruhengeri, abandi muri gereza ya Gisenyi, abo nabo yabiciyemo. Nta rubanza rubaye ngo hamwe n'icyaha kimuhame bigaragare. Byabaye ibintu haba tuntu tw'imanza za nyiroreshwa duto cyane, ariko abenshi nako bose navuga ngo abenshi yabiciye muri gereza. Ndetse yakoresheje, birumvikana se Habyarimana wiyiziye ngo aze kubica, yakoresheje Rizinde Theoneste wari umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza, akoresha muramu we Perefe Zigiranyirazo Protase. Zigiranyirazo Protase yari perefe ku Kibuye, aramwimura amuzana mu Ruhengeri. Imwe muri misiyo yari afite yari yo kugira ngo azice izo mfungwa z'abanyapolitike, kandi abe yizeye ko ahafite umuntu w'icyegera cye muramu we uzabikora koko kandi akabikora akabirangiza. Afatanya na Rizinde, noneho gereza banazishyiramo abayobozi bizeye kandi bemera. Ya Ruhengeri yayobowe na Theodomir Sembagare, aza gusimburwa n'undi witwa Pierre Desire Cyarahani. Iyo ku Gisenyi yayoborwaga n'uwitwaga Yowakimu Ntibandeba. Abacunga gereza batatu bayobozi bizi gereza bafatanyije n'aba bategetsi na Colonel Sagatwa namwibagiwe, niwe wakoraga cyakwitwa supervision, kuvuga ubugenzuzi bw'iyicwa ry'aba banyapolitike bafashwe na Habyarimana. Major Rizinde mwaka w'1991 yanditse inyandiko ivuga ngo inyito yitwa ngo Perezida Habyarimana n'ibikorwa bye by'ubugome. Muri iyo nyandiko ye Rizinde abisobanura neza rwose ko watanze amabwiriza yo kwica imfungwa z'abahutu ba Parimehutu bari bafungiye muri Ruhengeri na Gisenyi ari Perezida Habyarimana ubwe, bikayoborwa na muramu we Protase Zigiranyirazo na Colonel Sagatwa Eri wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Habyarimana. Noneho Rizinde akanasobanura ko Perefe Zigiranyirazo yasabye ko mu bitaro bya Ruhengeri bahazana umuganga w'umunyarwanda yizeye Dr Hakizimana akunganira umuzungu wari uhari w'umufaransa. Dr Hakizimana ashinzwe gutanga ibyemezo mpimbano bibeshya by'ikinyoma bivuga ko aba bantu bapfuye bazize indwara, ko batazize kwicwa. Uyu muganga agatatira inshingano z'umuganga akandika certificat de décès, vuga impapuro z'uko umuntu yapfuye kandi atapfuye yishwe, akabibeshya atyo. Byateguwe muri ubu buryo. Habyarimana kwicara bikomeje. Ntabwo yishe muri jenoside gusa, ngero nkeya nanone muribuka mwese nta utamuzi umuzungukazi witwa Nyiramacibiri Diane Fossey. Nyiramacibiri n'izina abanyarwanda bari baramuhimbye. Yari umunyamerikakazi witangiye ubuzima bw'ingagi kuziteza imbere. Aba banyapolitike mbabi barimo akazu ka Perezida Habyarimana na Perefe Zigiranyirazo akayoboye bari baratangiye ibikorwa byo kugurisha ingagi.
ingagi zarahendaga icyo gihe myaka za 80 ingagi yaguraga amadolari arenga 20,000, dolari arenga 20,000 n'ubusi make, ariko murebe muri 87 uko ayo madolari yanganaga ari menshi rwose. Hari rero hari ibikorwa byo ko ingagi barazigurishaga buhoro buhoro bazigishije, zigira nyirazo biyoboye. Hanyuma Nyiramacibiri aza kubimenya, yitegura kubivuga no kubyamagana no kubishyira ku mugaragaro, ateganya kubibwira imiryango mpuzamahanga. Noneho rero amakuru amenyekanye, zigira nyirazo yateguye gahunda yo kumwica, baramwica, fatanya n'abantu barindaga parike, bica Nyiramacibiri ku itariki 27 Ukuboza 1987. Ibi bikorwa byose byakorwaga nta ntambara iri mu Rwanda. So hatazagira bamwe bajya bitirira ko ngo ubwicanyi bwatewe nuko RPF yatangije urugamba rwo kubohora igihugu. Imyaka yose nababwiye nta ntambara iri mu Rwanda, n'urwitwazo. Yari leta ngome, yari leta mbisha, yari leta y'abagome. Kuko Habyarimana ateganyije no kwica umuzungukazi wavuye iwabo urengera ubuzima bw'ibidukikije. Habyarimana ntiyarekeye aho, kuko yashe Padiri Silvio Sindambiwe. Padiri Silvio Sindambiwe ntimumuzi, abantu ba hano mu Bigogwe birumvikana. Yavukaga muri diocese ya Butare, hafi y'Inyanza, muri paruwasi bita Nyabinyenga, ni hafi y'Inyanza. Padiri Silvio Sindambiwe yaziraga iki? Yari umuhutu, ntabwo yari umututsi rwose nawe. Silvio Sindambiwe yari umupadiri w'umuhanga, padiri w'izitangazamakuru muri kaminuza ya Lille mu Bufaransa. Noneho mu mwaka wa 1980 Abasenyeri Gatulika bamuha kuyobora ikinyamakuru cya Kiliziya Gatulika kinyamateka, yari umupadiri nyine w'izitangazamakuru. Silvio Sindambiwe ageze muri kinyamateka arayivugurura, ashyiramo abanyamakuru b'abahanga bazi kwandika, babimenyereye, b'inzobere mu kwandika rwose. Abanyamakuru beza nk'aba Anastase Seruvumba, musaza benshi muzi wayoboye Ibuka, Theodore Simburudari, abitwa ba Philibert Ransoni n'abandi abanyamakuru b'abahanga. Abanyamakuru rero batinyutse, ntibyari byoroshye kunenga politike y'irondabwoko yari mu Rwanda, politike yitwaga iyiringaniza mu mashuri, politike yitwaga iyiringaniza ry'uturere, ariko wasangaga akarere gatoya cyane kaza komine Karago giciye, aho Habyarimana yibonaga yarahatoneshaga cyane kurusha ahandi, akabyita ngo niringaniza ry'akarere, ariko agatonesha iwabo. Aba banyamakuru rero bayobowe na Padiri Silvio Sindambiwe banenze iyo politike rwose. Muri kinyamateka bandika inyandiko nyinshi zibyamagana, bavuga ati abana b'abahanga bakwiye kwemererwa bakiga, abakozi hakwiye kujya hakoreshwa ibizami, watsinze ikizami akaba ari ujya mu kazi hashingiwe ku bumenyi, ku buhanga. Bamurwara inzika. Noneho uwayoboraga urwego rw'iperereza witwa Augustin Nduwayezu na Minisitiri Nsekarije bapanze umugambi, bafata indobo yuzuye amazirantoki. Sinzi iyo bayavanye, bagomba kuba baragiye muri gereza bakayayora. Bafata indobo yuzuye iyo myanda, bayiha umuntu uni ushinzwe urwego rw'iperereza na Minisitiri Nsekarije uyobora uburezi. Aragenda asanga Padiri Silvio Sindambiwe mu biro bye, ayamumenaho. Ko n'ubugome buzwi, abantu b'imyaka yanjye turabizi, wenda abari no n'abato ntibabizi, ariko mwumva ubugome nk'ubwo. Augustin Nduwayezu yigeze kunyandikira ambwira ko mbimubeshyera ko atabikoze, ariko nibyo. Silvio Sindambiwe ntiyacitse intege, yashatse no gusezera, ndetse Musenyeri Nsengiyumva akajya amushyiraho ikintu cy'igitutu ngo nasezere, aranga akomeza gukora akazi ke. Noneho biza kumuremerera, inama y'abepiskopi musaba ko avaho, azize ukuri. Ariko amaze no kuva muri kinyamateka yisubiriye muri diocese ya Butare, leta ya Habyarimana ntiyamuretse, yaje kumwica ku itariki 7 Ugushyingo 1989. Baramwishe bamugongesheje imodoka y'ikamyo, imodoka ye y'ivatiri yavuye Butare bazi kwihagurutse, ikamyo irayikurikira yigendaho, imugongera hariya hafi yaho bita mu Rwabuye, irabica. N'abantu yaratwaye harutse, yari umwe cyangwa babiri.
ntabwo twari mu ntambara, ntabwo u Rwanda rwari mu ntambara. Leta ya Habyarimana yica Padiri Silvio imuhoye ukuri kwe. Bishe undi mudepite vuga bani leta ya Habyarimana, umudepite w'Igitarama hariya mu Byimana w'umugore witwaga Nyiramutarambirwa Ferikura, nawe bamwica nk'uko bishe Padiri Silvio. Hari gahunda bakoreshaga iyo kugongesha akamyo, bakagonge akavatiri, murebe ikamyo igonze akavatiri ntimwarokoka, yongera vitesi yabigambiriye kandi igagukurikira kugeza ugeze ahantu hamanuka, igakubita akavatiri kakarangiza. Nyiramutaramirwa Ferikura nawe niko bamwishe ku itariki 10 Gicurasi 1989. Ferikura bamuhoraga iki? Bamuhoraga ko mu nteko ishinga amategeko yamaganaga iyi politike yo kwangiza cyane cyane ya ruswa. Nyiramutaramirwa Ferikura yamaganye ibijyanye na ruswa zari mu gukora imihanda ya leta, aho Minisitiri Nzirorera wari ushinzwe imirimo ya leta yafataga imihanda bakaryamo ruswa zigaragara, kandi imihanda imwe n'imwe yagenewe kujya ahantu nko kujya ku Kibuye, kujya i Nyamata, bakanga kuyikora ngo kubera ko aho hantu hatuwe n'abatutsi benshi. Ibyo Nyiramutaramirwa Ferikura arabizira, baramwica. Ishe n'abandi barimo Dr François Muganza wari warabaye Minisitiri w'ubuzima uvuka ku Gikongoro. Dr François Muganza muri 1989 yashatse gushinga ishyaka rya politike. Uburyo bwo kwica rero, uretse izo za accident, bakoreshaga n'uburozi. Tekereza leta yagiye kugeraho naho ikoresha uburozi. Leta ya Habyarimana ifite abasirikare yagiye yica gutyo babaroze. Abasirikare bakuru babaga batinyutse kuvuga ukuri. Yewe nibagiye no kuvuga Colonel Mayuya, we unavuka inahangaha muzi. Mayuya yarasiwe mu kigo cya gisirikare cya Kanombe, ari umuyobozi wacyo. Mayuya bamuhoraga yuko Mayuya ari umuntu nawe w'umunyakuri, yari umuntu utarajyaga mu ironda bwoko rwose. Yize muri college bitaga College du Saint-Esprit i Bujumbura. Abantu bize muri College du Saint-Esprit rero babaga bafite imitekerereze rwose yarenze amoko, yarenze ivangura. Ni abantu nka Jean Berkimas Birara niho yize, n'abandi bari abantu rero bikundaniraga pe. Mayuya bamuziza yuko afite iyo mibanire ihuza abanyarwanda, ariko agatakanziga ndaza kumuvugaho ntakunde Mayuya kuko nyine atamubonagamo ubutagondwa nk'uko yabonaga muri Serubuga. Kandi agatakanziga umugore wa Habyarimana agatinya ko Mayuya yashoboraga kugirwa umugaba mukuru w'ingabo, kandi we yarifuzaga ko bihabwa Serubuga, ni nako byaje kugenda. Ibyo Mayuya yazize mu ncamake. Ariko hari n'abasirikare barozwe. Mayuya bamwishe ku itariki 19 Mata 1988. Mwumvise iyo myaka 87, 88, 89 ubwo bwicanyi leta yakoraga. Nta ntambara yari mu Rwanda. Barozwe n'abandi basirikare mwitwa Lieutenant Colonel Rwanyagasore, Major Muhirwa, Komanda Bahizi n'abandi. Bon, murumva iyo miterere ya leta ya Habyarimana. Mu rwego rw'uburezi nawe yakomereje kuri wa murongo nk'uwa Kayibanda, ndetse anatangaza porogaramu politike y'uburezi. Yayitangaje ku itariki ya 1 z'ukwa 8 1973 birebana n'amashuri, avuga ngo kwemererwa kwinjira mu mashuri yisumbuye bizajya bikurikiza ubwoko n'uturere. Ndetse iyi politike yongera kwemezwa muri kongere ya MRND ntiyabaye ku itariki 17 kugeza 21 Ukuboza muri 80, niyabaye ku itariki 26 kugeza ku 29 Kamena 1983. Ikibazo cy'impunzi cyo sinkijyaho cyane, ariko ku kibazo cy'impunzi nabwo leta ya Habyarimana yahakanye yuko impunzi z'abatutsi ziri mu mahanga sabi zahunze iz'umutanga bamyatubwiye guhera muri 59, 60, 63, kuri izo mpunzi zidafite uburenganzira bwo kugaruka mu Rwanda rwose. Ndetse reka mbahe ingero ebyiri eshatu. Iya mbere ku itariki, ariko mbahe ebyiri gusa kugira ngo bitabire bibiri. Mu kwezi kwa 10 1982 leta ya Uganda yirukanye, yayoborwaga na Milton Obote, yirukanye impunzi z'abanyarwanda zari Bugande z'abatutsi benshi. Baraza abantu barenga 100 bagera hariya mu Mutara, Kibondo n'ahandi. Noneho Habyarimana ho kugira ngo abo bantu abakire nk'impunzi z'abanyarwanda zirukanywe i Bugande, ahubwo nawe yemeje ko bagomba gusubirayo. Abitangaza ku itariki 19 Ugushyingo 1982. Abivuga mu kiganiro yatangiye mu Bubiligi abwira abanyeshuri b'abanyarwanda bigaga mu Bubiligi. Dore inshamake uko yababwiye, ndafatamo duke cyane.
ati ku byerekeye impunzi icyo leta y'u Rwanda yifuza ni uko izo mpunzi ziri mu mahanga zafata ubutaka zigahinga aho ziri, zashaka akazi zigakora, zashaka undi mwuga ushobora kuzitunga, kuko mu Rwanda tutabona aho tuzishyira. Mu Rwanda nta mirimo igihari, nta hantu ho kororera hagihari. Leta ishaka ko n'abanyarwanda bari mu Rwanda bishobotse bajya gutura ahandi. Vuga ko umukuru w'igihugu ariho aravuga ko abanyarwanda b'impunzi badashobora kwakirwa iwabo ngo nibafate ubutaka aho bahungiye bahinge bibagirwa igihugu cyabo. Ibyo ntibishoboka. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na kabiri noneho bigeze mu kwezi ku itariki 26 Nyakanga 1987, komite nyobozi ya MRND ishyaka ryari ku butegetsi nawe yafashe icyemezo ko u Rwanda ari rutoya, impunzi zigomba guhama mu mahanga. Urumva impunzi nta bw'inyagamburo zari zisigaranye, icyari gisigaye ni ugukoresha imbaraga kugira ngo zibone igihugu cyazo zitahe nk'abandi. Nicyo rero bakoze, bibumbiye muri RPF Inkotanyi, batangiza urugamba rwo kubohora igihugu, ariko bitutse ku iyo politike nagiye nyuramo, politike y'irondabwoko, politike y'agatanya. Naho Inkotanyi zitangirije urugamba rwo kubohora igihugu ku itariki ya mbere Ukwakira 1990, Habyarimana ntiyavuye ku izima. Yavuze ijambo nanone abwira abanyarwanda ku itariki 4 Ukwakira 1990, avugana ubugome n'ubwishongozi agira ati ntabwo twabona aho tubashyira. Aravuga impunzi z'abanyarwanda, ntabwo twabona aho tubashyira, u Rwanda ruruzuye nk'ikirahure gisendereye amazi. Mwumva bigiye gukurikiraho, aho kubaha agace k'ubutaka bwacu uko kaba kangana kose, tuzemera turwane kugeza ku wa nyuma. Abatutsi barashaka kugarura ubundi buhake kugira ngo bigarurire aka karere, nta gukomeza kwitwaza ubuhunzi. Bazakubwene gihugu aho bari muri Zaire na Uganda, ubwo nibwo bazemererwa kuza mu gihugu, nabwo igihe kigufi baje gusura bene wabo. Kuko Habyarimana avugaga aya magambo, nigeze kubabwira ninde yarushaga ubunyarwanda. Ariko mwumva uko acyurira abatutsi ngo nibafata ubutaka bahinga aho bari, nitugire impuhwe tuzabemerera bajye baza gusura bene wabo nabwo igihe gito, hanyuma basubireyo. Kazahereza hehe? Iyi ngiyi bari politike genocide, kwica bisubiramo biza bisoza. Ejo bundi gira ngo mwakurikiye, niho ngiye kurangiriza. Kumuko mwarakurikiye icyemezo cyiza ubucamanza bw'Ubufaransa bwafashe bwo gukomeza gukurikirana mu butabera Agatha Kanziga, umugore wa Habyarimana. Agatha Kanziga yarezwe mu Bufaransa kuva jenoside ikirangira, niho ari. Ariko Ubufaransa bubanza kugenda biguru ntege mu kumukurikirana. Imyaka yashize noneho bufata icyemezo cyo kumukurikirana, ariko ejo bundi mu bihe bishize abacamanza bari bafite dosiye ye, baza gutangaza yuko ngo basanze ibimenyetso bimushinja bidahagije, ko rero anketi zihagaze, ndetse bongeraho banashinyagura ko ngo Agatha Kanziga nawe ari victime, kuvuga ngo nawe yararenganyijwe, yiciwe umugabo, ko rero anketi zigomba guhagarara. Icyemezo cyarajuririwe, hanyuma urukiko rw'ubujurire mu Bufaransa rurashishoza, rusanga dosiye uko iteye irimo ibimenyetso bihagije kugira ngo yoye kubikwa, yoye gushyingurwa, ahubwo ikomeze ikurikiranwe. Rutegeka yuko iperereza rikomeza. Ubu ni uko bihagaze. Ariko umuhungu we, abahungu be babiri, witwa Leon Habyarimana na Jean-Luc Habyarimana, mubyara wabo Antoine Mukiza Zingira Nyirazo, bari Mukizi bari Muhoza simbizi ni bene nk'ibyo, n'abandi bari batangiye rwose kwishima no kubyina insinzi ko nyina ari umwere, nyina arengana, ariko nyina n'umwicanyi Agatha Kanziga. Birengagizaga rero icyemezo ngiye kuvugaho. Agatha Kanziga aba mu Bufaransa atagira ibyangombwa. Urukiko rw'Ubufaransa rushinzwe gutanga ibyangombwa by'ubuhunzi bwamwimye ubuhungiro mu mwaka wa 2007
itariki 15 Gashyantare 2007 baca urubanza ko Agatha Kanziga atemerewe ibyangombwa byo kwitwa impunzi kubera ko afite uruhare muri jenoside. Kandi amasezerano mpuzamahanga agenga impunzi ntiyemera ko umuntu wakoze icyaha cy'ubwicanyi cyangwa se ikindi cyaha ukaba ari cyo uhunga ko wahabwa ubuhunzi kuko ubuhunzi icyaha. Kurengerwa n'amasezerano n'ubuhunzi bihabwa umuntu uhohoterwa na leta, ntibihabwa umuntu wakoreye icyaha abanyagihugu. Urwo rukiko rero dore uko rwari rwaranditse kubirebana na Agatha Kanziga ku cyemezo rwamufatiye. Ndabisoma uko bimeze kuko biri bubumvishe uruhare rwe ku giti cye, uruhare rwa leta y'umugabo we, n'uruhare rwa babandi bose mwagiye muvuga. System yose nuko yari yubatse, uko politique yari yubatse yari politique génocidaire. Banditse bati ubuhamya bwinshi bwagaragaje uruhare rw'agatsiko kagizwe n'abo mu muryango wa Agatha Kanziga mu mitegekere ya politike y'imibereho y'Abanyarwanda, ndetse kandi bugaragaza uburyo Madamu Habyarimana Agatha Kanziga usaba ubuhunzi yakoresheje ububasha bwe kuva mu ntangiriro za Repubulika ya kabiri muri 1973 mu guteza imbere no kuzamura mu myanya bamwe mu bayobozi barimo abagore bashyirwaga mu myanya ikomeye y'ubuyobozi ku mabwiriza ye. Urugero rugaragara ni urugendo rwa politike rwa Paulina Nyiramasuhuko wari umuyobozi w'ishyaka rya perezida mu gace ka Butare, hanyuma akaba minisitiri w'umuryango n'iterambere ry'abagore kuva muri Mata 1992 kugeza muri Nyakanga 1994. Agatha Kanziga kandi yakoresheje cyane ububasha yari afite kugira ngo ashyireho amabwiriza cyangwa ashyiremo abo yihitiyemo mu bya politike bahabwa imyanya akoresheje bamwe mu bantu be mu itsinda ryitwaga itsinda rya Madamu cyangwa agatsiko ka Madamu Habyarimana. Uretse ibi bimuvugwaho, ubushakashatsi bwose bwakozwe ku bijyanye n'uburyo ubuyobozi mu Rwanda bwagiye bwiyubaka bwerekana ko abo mu muryango wa Agatha Kanziga nka babyara be Elisa Gatwa, Serafe Rwabukumba na musaza we Proteze Igiranyirazo batari gushobora kugira imbaraga zikomeye atabigizemo uruhare mu buryo bugaragara, kandi izo mbaraga ze zari zikomeye cyane na politike y'u Rwanda mu miyoborere ya politike y'u Rwanda icyo gihe mu buryo butandukanye. Nubwo we abihakana, kubaho ku itsinda ry'abakomeye ryiswa Kazu ryigaruriye ubutegetsi nyakuri bishingiye ku gushyigikirwa n'abo mu muryango we byemejwe n'abashakashatsi bakomeye ku mateka ya politike mu Rwanda. Muri urwo rwego, ibikorwa bitandukanye by'ubucuruzi bamwe mu bahanga bise iby'uburiganya byakozwe n'abagize akazu ka leta ya Habyarimana ntibyashoboraga kugera ku rwego nk'urwo hatabayeho uruhare rw'umugore wa mbere mu gihugu wari uhagarariye aka gatsiko ko mu muryango we. Itsinda ryashinzwe rigamije kugabana no gukoresha inyungu n'imari y'igihugu. Ni agatsiko katari kemewe n'amategeko ariko gafite ububasha bukomeye cyane. Ni naho havutse kandi ikindi gice cy'iterabwoba mu gihugu cyari kigamije kurimbura abatavuga cyangwa ababarwanyaga. Iri tsinda ryiswe Rezo Zero ryayoborwaga na Proteze Igiranyirazo, musaza usaba ubuhungiro Madamu Habyarimana. Iri tsinda ryashyize mu bikorwa hamwe n'abandi bo mu muryango we amatsinda y'abicanyi afite imikorere iteguye neza, aho Madamu Habyarimana yari inkingi mwikorezi y'ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Raporo yasohowe na Komisiyo Mpuzamahanga y'Iperereza ku iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda kuva ku itariki ya 1 Ukwakira 1990 kugeza 1993 isobanura neza uruhare bwite bwa Madamu Habyarimana mu itegurwa ry'ubwicanyi bw'abagogwe mu 1991. Ubu mwabutubwiye 91, ariko murumve ko byageze kure n'Ubufaransa bwamuhamije iki cyaha. Barakomeje bati izindi nyandiko zerekana uruhare rwa musaza we Bwana Zigiranyirazo ndetse na Agatha Kanziga ubwe ko bakoze iyicarubozo ku mfungwa za politiki. Nibuka ko nigeze kubabwira, ndetse n'abayobozi bafunzwe barimo abayobozi ba Repubulika ya mbere. Ku bijyanye n'uru rubanza kubavuga ko perezida wa mbere Gregoire Kayibanda atarabayeho nabi
mu gihe yari afunze, ndetse ko n'urupfu rwe rwabaye mu buryo busanzwe bitandukanye cyane n'ukuri. Birazwi ko urupfu rwe rwari ruzwi kandi yishwe mu bugome bukabije. Ubushakashatsi butandukanye kandi bwerekanye ko Agatha Habyarimana yagize uruhare rukomeye mu gutangiza no kugenzura imikorere y'ikinyamakuru cy'abahezanguni Kangura, mu gutanga amafaranga menshi yo gushinga RTRM, ndetse no gushyigikira icyo kinyamakuru cyakwirakwizaga urwango rw'amoko rwibasiye abatutsi n'abahutu batari ntagondwa mu rwego rwa politike, bityo atanga inkunga ikomeye ku bikorwa bya politike yagenewe gushyigikira abahezanguni b'abahutu. Mu gihe cyo kwiregura, ubwo yabazwaga n'ibiro bishinzwe impunzi bijyanye n'uko ibintu byari bimeze mu gihugu mbere ya tariki 6 Mata 1994, Madame Agatha Kanziga, umupfakazi wa Habyarimana, yahakanye ko hariho amakimbirane y'amoko icyo gihe mu Rwanda. Nyamara ibimenyetso byinshi biri mu bushakashatsi byerekana ko umutwe w'abahezanguni washinzwe n'abanyakazu, aho uwavuzwe mu kubashinga yari we ubwe nk'umwe mu bakagize, watangiye gutegura guhera mu mwaka w'1992 ubwicanyi bwa jenoside, bwibanda cyane ku gutoza no gutegura umutwe w'ubugizi bwa nabi witwaga Interahamwe, no kugura intwaro bikorwa n'abari hafi y'umukuru w'igihugu Habyarimana, harimo n'umugore we. Ubushakashatsi bwerekanye by'umwihariko ko gukura kw'itsinda ry'akazu byashobotse kubera ko yari yemeraga ndetse akariha n'inkunga. Agatha Habyarimana yahakanye ko habayeho jenoside mu Rwanda hagati y'Amata na Nyakanga 1994, agerageza gusobanura ibyabaye icyo gihe nk'intambara isanzwe y'amoko, ngo yatewe gusa n'igitero cya FPR ndetse no kwinjira kw'abatutsi benshi muri uwo muryango wa FPR. Nyamara ibigaragazwa n'ubushakashatsi butandukanye bihora bihinyuza ibyo avuga, bwerekana ko yagize uruhare mu biganiro bya politike byinshi mu masaha yabanjirije urupfu rw'umugabo we ku itariki ya 6 Mata 1994, byahaye ububasha abahezanguni b'abahutu bari bafite umugambi wa jenoside. Byagaragajwe kandi ko yemeye cyangwa nibura yashyigikiye ibikorwa by'iterabwoba byatangijwe cyane cyane n'abarindaga umukuru w'igihugu, byibasiye abarimo Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Madame Agatha Uwiringiyimana. Amaze guhunga igihugu, ibimenyetso bitandukanye bigaragaza uburyo Agatha Kanziga yagize uruhare ari mu mahanga mu bibazo by'imbere mu gihugu cy'u Rwanda, aho yakomeje kugirana imikoranire n'abantu bo mu nzego za leta y'inzibacyuho bari mu bikorwa bya jenoside, ndetse agerageza gukoresha imikoranire ye mu muryango mpuzamahanga kugira ngo bafashe. Ibi byerekana ko afite uruhare rukomeye mu mikorere y'ubutegetsi bwa politike nk'uko bwakoreshejwe mu Rwanda kuva mu mwaka w'1973 kugeza muri 1994, cyane cyane nk'umuhuza w'ibanga w'amatsinda atandukanye ya politike, ubukungu, igisirikare n'itangazamakuru. Byerekana kandi ko yari afite umwanya ukomeye mu itsinda ry'iswa Kazu ryari ryubakiye ku muryango we, ubucuruzi cyangwa inyungu za politike, rikaba ryaragize uruhare mu gukoresha ubutegetsi bw'igitugu binyuze mu mutwe w'iterabwoba wateguwe. Byemezwa kandi ko yagize uruhare mu gutegura ubwicanyi bushingiye ku moko hagati y'Amata na Nyakanga 1994. Kubera ibyo, birakwiye ko Madame Agatha Kanziga, umupfakazi wa Habyarimana, atari mu bakwiye kurengerwa n'amasezerano mpuzamahanga arengera impunzi. Nahisemo kubasomera uyu mwanzuro, ni muremure, ariko mu rwego rwo kwerekana ukuri kw'amateka nasanze ari ngombwa ko mwumva n'uburyo ubucamanza bw'Ubufaransa bufata uruhare rwa Agatha Kanziga na leta y'umugabo we nka leta genocidaire, kandi Agatha Kanziga afite uruhare rukomeye. Mwabyumviye ko uyu mwanzuro uteye. Ndashoje rero, mu gusoza, mu kurangiza, iki kigo cya gisirikare cya Bigogwe mwakivuze n'uruhare cyagize, muraruzi kundusha. Mu minsi ishize nakurikiye ikiganiro cy'umugabo witwa Paul Gasigwa, afite YouTube yitwa Enjoy Africa TV. Ni YouTube nziza akusanyirizaho ubuhamya bw'abagize uruhare muri jenoside n'ubuhamya bw'abayirokotse. Yahaye rero ikiganiro umugabo w'intwari rwose witwa Lorien Ntezimana. Ntezimana Lorien, ntabwo ari Uwizeyimana, ni Ntezimana Lorien.
amazina yatandukanye kuko hari uwitwa Uwizeyimana Laurien w'intagondwa mubi cyane, we yaranapfuye mu minsi ishize, we ni umugome. Uwizeyimana Laurien ntimumwumve, yigishije muri kaminuza y'i Nyakinama. Mufate witwa Laurien Ntezimana. Laurien Ntezimana atuye mu karere ka Huye, ni murumuna wa Colonel Alphonse Nzungize wayoboraga ikigo cya Bigogwe. Yarokoye abatutsi mu mujyi wa Butare, yakoze ibishoboka byose, yarwanye ku batutsi benshi arabakiza. N'ubatuye mu Rwanda, afite n'umugabo n'umurinzi w'igihango. Mushiki we Felicien Niyitegeka ni intwari y'igihugu, murabizi, yari ku Gisenyi, mu mujyi wa Gisenyi, nawe yakijije abatutsi, ndetse yanga n'ubufasha musaza we Nzungize yaramuhaye bwo kumukiza, amusaba ati niba udakije abatutsi turi kumwe nanjye unyihorere. Mwumva ko abantu bombi abavandimwe banzungize ni imfura, ni intwari. Ariko barashaka ko baduca tukajya mu kato. Yahaye Leopold Gasigwa yahakanye ko Nzungize atari umujenosideri. Ngiye impamvu ngiye kubivuga, biranambabaza rwose. Leopold Gasigwa kanabimubaza ikibazo kenshi, atari ko Nzungize yicishije abatutsi mu Bigogwe, yakoze jenoside mu Bigogwe. Ntezimana Laurien yatashwi kabigaruka ati rwose, ati ndabizi nta jenoside yakoze, ati ndetse leta y'u Rwanda ntiyanamushyize ku rutonde rw'abajenosideri. Ati sibyo, ntabwo ari byo. Nzungize, Alphonse Nzungize ndanamuzi, yewe ndamuzi, ni umujenosideri pe, ni umujenosideri. Nk'uko mbigenza gukoresha ibimenyetso, ngiye gukoresha ikimenyetso cye ubwe yiyandikiye, bifite raporo yanditse n'intoki, adashobora guhakana. Yarapfuye, ntawe azayihakana, avuye yarapfuye, ariko yanditse n'intoki ku itariki 26 Mata 1994. Turi muri jenoside ya Rurangiza hagati. Bwa buhamya mwaduhaye bariho babica benshi baranabarangije. 26 Mata 1994 yakoreye raporo nk'umuyobozi w'ikigo cya gisirikare cya Bigogwe, akorera raporo umugaba w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe, amubwira uko jenoside iri gukorwa mu Bigogwe, uko yohereza abasirikare kwica abatutsi no mu ishyamba rya Gishwati. Dore uduce ndafashe, yanditse mu Gifaransa nahinduye mu Kinyarwanda nk'inyandiko nyinshi. Ngo mu gihe cy'isubiranamo ry'amoko ryabereye mu Bigogwe, umva nta nayita jenoside, ni isubiranamo ry'amoko. Abatutsi bamwicanaga nande, ariko arabyita atyo. Mu gihe cy'isubiranamo ry'amoko ryabereye mu Bigogwe, imiryango y'abatutsi yarishwe. Aka ni keza basaremera ko imiryango y'abatutsi yishwe. Agakomeza ati hari n'ikindi kintu nari naretse kubabwira mbishaka mu butumwa bwanjye buheruka, kugira ngo inkotanyi zaducengeyemo zitabimenya. Ni ikibazo cy'agatsiko k'abacitse ku icumu. Ubwo bacitse ku icumu bavuga niba abatutsi bari batarashobora kubona ngo bicwe, byumvikana ko nabacitse ku icumu. Ati hari ikibazo cy'abacitse ku icumu b'Abagogwe bisuganyije, bariyegeranya, bajya mu ishyamba rya Gishwati, bakaba bagaba ibitero nijoro bije kwica abahutu. Turabibona neza ko iyo abo Bagogwe turabibona ko neza ko abo Bagogwe bafite intwaro, bikaba biteye ikibazo cy'umutekano gikomeye muri aka karere, nubwo ari intwaro gakondo. Niyo mpamvu twiyemeje, mwumva ahangaha rero, niyo mpamvu twiyemeje kujya tubagabaho ibitero bigizwe n'abasirikare n'abaturage mu ishyamba rya Gishwati, tugamije kubanyanyagiza no kubatatanya, bigakorwa mu ibanga nta nduru, kuzageza igihe batazaba bakiri ikibazo, mbere y'uko bene wabo b'inyenzi babageraho mu buryo bakoresha bwo gucengera. Raporo zirebana n'imigendekere y'icyo gikorwa nzagenda nzibagezaho uko bizashoboka mu nyandiko. Nababwira kandi ko umuyobozi wa gisirikare muri Perefegitura ya Gisenyi azi iyi gahunda, ko kandi igitero duherutse kugaba kuri abo bantu cyishemo abarenga 40 muri abo Bagogwe. Dufite amakuru ko hari Abagogwe bagera ku 100 bahora bimuka mu ishyamba kugira ngo batagerwaho n'ibitero byacu, ariko isaka riracyakomeza n'ibitero tuzabikomeza. Rwose nshobora kumva ko umuvandimwe ashobora kurengera umuvandimwe we, ariko ubikora kuye nawe kujya abanza akareba ukuri
kw'ibyaha uwo muvandimwe we yakoze. Uru rugero ndufashe kubera ko ubu hadutse abantu benshi bagamije kurengera ibyaha byakozwe n'abavandimwe babo, ibyakozwe n'ababyeyi babo, ibyakozwe na ba sekuru na ba nyirakuru na ba se wabo n'abandi, bakaduka bari n'impinja muri jenoside cyangwa bataranavuka, bakaza bagahakana beruye uruhare rw'abajenosideri kirimbuzi mu izina ry'isano. Aba bantu rero bakwiye kumva ko abanyarwanda bavugaga ngo umubyeyi wo kwanga kuraga urubanza rwamunaniye. Aba bajenosideri bahitamo kujya kwica, ntibagishije inama abana babo, nta nubwo bagishije inama b'umuryango wabo bari bataravuka, babikoze ku giti cyabo. Kuki hari abiraga ubu bugome n'iki cyaha? Ababifite rero n'ingero mwaduhaye hano nibatandukane nabyo, kuko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yubatse u Rwanda rw'abanyarwanda bose, nta mwanya w'abapfobya ugihari. Nicyo gifite akamaro, nacyo kidufitiye akamaro twese. Bajya baduka iyo tuvuze ukuri nk'uku bakadutuka. Ejo bundi hari uherutse kuvuga ako kabona kweretswe n'abantu sinana nakabonye, ngo Minisitiri Bizimana niwe munyarwanda wa mbere wanzwe mu Rwanda. Kunyangira kubera ko mvuga ukuri nk'uku nguku, iryo ni ishema ryanjye, iryo ni n'ishema twese tugomba kwishimira, kuko nicyo tugomba guharanira ukuri kw'amateka. Ukuri kw'amateka kugamije gushimangira umwe tumaze kugeraho, kugamije guha agaciro n'icyubahiro abishwe bazizwa icyo bari cyo, bicwa n'abandi banyarwanda batabarusha umunyarwanda. Ukuri kw'amateka kugamije kwereka ababikoze ko bidashobora kuzongera kubaho, ko tugomba guharanira ko abana bavuka n'abato bari muri iki gihe bazabona u Rwanda rutandukanye n'urw'abicanyi bakoze. Kugaragaza rero ingengabitekerezo yabiteye politike jenoside uko yakozwe, uko yateguwe, hanyuma ababyerekana ngo bakibasirwa ngo baranzwe, abo bavuga ngo barabanze nibo bakwiye kubanza kwiyanga no kugororoka no guhinduka. Mukomere rero, ngo ararekwa ntashira, dushingure abavandimwe bacu dukeye, tubabere aho batari, kandi tubabwire ko igihugu bifuzaga kubona turagifite, namwe bibaho umucyo, n'abahoze bababaye ntimubabare, kuko icyo bazize ntikizasubira. Murakoze. Mm-hmm.